Besti. Ono ari kumbaza ngo best ari. Dore nguyu kamubereka. This night more something. Cause you are long distance. Fit to win. Ngongishi. Understanding and disunderstanding. Linda. Mani kwa byibushye. If you have a big energy, I don't care, bro. Lomba, my nigga, we are here to survive. I go through anger, me hang on, bro. Go to your job, it's a lendy me, sha. Lomba, abantu bakaza tugasabana ari kuwa mbere ukabyina. Mbaza.
This night, want something. Because you are long distance between Gongishi. Understanding and disunderstanding. Aba big energy se siba bari na bintu by'amashari dore twiye turi kujya ne. Je ni bichi. Money. Enough is enough. Shabu arivya. Wenda reka gutamika bene wanyu. Yo ntamike Shakira. Bira kuri best. She's not long, she is busy, man. You are wrong, see her. Guys, maze gutera ivi nuko mubibona. Izi nshuti zanjye zose nyine yo nari maze gutera ibyo amafoto marayabona araza kujya hanze. So ni ukuvuga ngo rero andi makuru yose muragenda muyamenya. Abantu mwavuga ngo njye na best muraje muboneshere wanjye maze gutera ivi, aba bose baje mu birori byanjye. Hano hantu turi ni ahantu heza cyane. Abonye ko hari abakinnyi ba filime n'ababyinnyi. Bamukoreye ibintu bya danje. Buraho ugomba kunyandika no mu gitabo wise ugiye. Murashaka kumbona? Ndimo ndakumva. Ndi muri contre jour. Ariko ndimo neza, murabona ko ndaje mbereke she said yes. None se ngiye ndambara impeta n'ingiye ba propose. Naje mbereke she said yes, ibintu nyine biraryoshye hano, abo ntatumiye nyine. You know, ariko murabibona, muraza kubibona ku YouTube channel yanjye. Go and subscribe. Amafoto nzayashyiraho nyuma ya pro. Ya besti, dore na meta yambaye, abantu bavuga ngo na propose besti za n'inkuno z'intoki zawe. Do. Donde ibera tuvana izo ntoki zawe zakoze mu magana zana nicyo kiganza cyawe kindi izo nshakwa aha nabibonye ko atari best mva dumba ariko dumba aravuze ngo big energy yarakuzimije ngo nta kintu kivuga ngo abantu bacyume ngo ibyo bya outfit byawe ngo bijyane hirya dumba ari kubwira njyewe akiramubwira ikizeho kamenye gushyira kamera y'imbere tunabwira ko na propose uri kubwira njyewe bla uribeshya uzaba zifite lendi mesha ya benda ibimeze gute ni dumba iyi nyine ndi kubaza dumba azaba ze lendi mesha ibyo byaba big energy I don't care bro. Rumba my nigga, we are here to survive. Ntabwo turanga mwihangana bros, kuko tujya icyo bita lendi mesha. Urumva abantu bakaza tugasabana ari kuwa mbere ukabyina ariko ukuntu mba ese mani ni 14 cyangwa ni 12 unsa ko ibyo barabizi mureke ngo tumurye anifura ahu ndumva niko abafana bari kuvuga inde ndumva nyine bamurye ngo anifura kubera iryo jambo ryonyine arimo aragenda yohereza imiriro ngo big energy ndumva nanga ibyo ngibyo byishyura lens cyangwa byishyura food byishyura outfit. Bro, don't play with me. We are here to enjoy our life together. Together we can. You know what I'm saying? If you know English,
you got me right now, shit, bro. Show them. See the people. People, we are happy, man. Naguri kugaraga. Titi yambaye ikote ry'abajepe. Kamera y'imbere mani sibyo. Eh gata ni aho narayimenye sibyo. Niyo mpamvu be. Sisa people. Uzuko ni imbere isa. Eh ni kirahure ndaka. Nyita Cedric uze kuyimubaza. Haje siwe numvishe nga recording amaboro. Ako binda uri gusebya big energy kuri live yanjye mana siko twese turi aba big energy eh wanaze wowe suri iki bya big energy se ndabitegesha mu kanya n'inde mu bisanzwe nyine ni zo zigukoresheje nizo ni energy erega nibyo twa tuvuga bitaraza baraba ariko nabwo nzi ko propose yange izagenda gutya kabisa. Congratulations. Se we bam asura mukobwa ntago ararangiza gusuza abantu ngaze asuza abantu. Bibi. Obaye. Uri ko muna witonze. Now, will you be getting a job? Would enough is enough? That is Rana Puzukari Kuriana Mushizo man. Mr. Goku around, then I'll give you. Would you more a mirror? Kanimba. Bari kumbwira ngo basuhuza abantu. Dore ngo urakanimba rero yaba pepe. Oya nagwara burije man, uri kurya fresh biri sexy bombo.